Buna yine nasıl uyan canım ama ne mukunyu yine cevapçı nagize. Suk ne için hiç mama garin gonzum garin gonyine yine. Yine. Bega! Çinji çini çay ekwe. Uğram ama garin ulkargoru kunga gonyine yine yine yine. Eh, şaka gikoga cyari kiza nuko gitumye nkanura ama. Jesus! Bajya ushaka kugenda mwa. Bajya ushaka kugura cyahari se ngo kurishana gihe mwa. Ke buranda mwemeje. Uramwemeje ubona kuna isa genda. Urangiye mba natubiye mwa. Nose kibazo. Mwa. Ndabona igisho byabaye binini cyane byabaye binini cyane. Urabukobwa vugisha igisho genda rika bininde. Yo umva ndagaso ubundi nje burasureba numvaga nje no no ako buri hanuko nyine yarari kwihuta ke buramba mubwiye utuntu none agahita itunajyana none ibyisho se kuriya urabyisho ehe kuso ari kunyura hera abantu bari kugira ngo yabura nakibaze yo ndi gutereta burani kuri ibyisho byabaye nyine kucyo nyine ndi no kumuterwa kugira ngo ahita nyimera nyine kugira atagenda nakina cyama ugahita ehe wo wapi Şaka etince kanine tukunu. Skosha wajango neza na amaguru itama sigyo kwa shitani. Satana jema atemani nje nibari nibyo. Ayuse wakoze kuna rukureba nuko rafuna rutimba ndumva nko komeka manzu kireba. Neza wagicishura yo ni cyaje tayi neza. Kunyine naga ni ngombwa ngo ubivuge ngo ushyiremo na shitani nje ndi shitani. Mani yereka nkubwiza ukuri. Ma ifite nje ibintu tangiye kuzana cyane gusa nje sinzi. Yabaye n'umukiriya amafuti yo kuba yashitani kurabuze neza neza igisho wagira ngo niwe neza mu byagiye byatukurije eee wabuze ukuntu gara atukuraga ubwo nabona wabuze n'uwo wazi igihe ukazana icyokere cya danje nibazaga ko ibintu wari urimo nibaza ko ajya ntabwo mwatubwiye dusina urandandika wundi ajya witwa nde ajya ni kanzeme ndamwanura ndi ko nkuriye nge niba nkubwiye ngo bame sizabajyana na kusubajyana nge ntacyo nange uzanyishura zakwishura uzanyishura mwime denis nese asi yakunye ako ntacyo sha nimero ndayibonye ntacyo nyine ngaho reka tugende ata sister nimugera nyine muze guhita mutubwira nyine to eh nari muze kutubwira niba sanana ni beza genda faturiya Inzo mamuvuye uko kujya amasaha. Nyine twatuvuye gusenga. Uva gusenga mugira mu gitondo mukaza amasaha saa 10 ko. Nyine hari habaye ubusabane. Mara gasabane ni muye mujya. Kabisha kugurana nyine mwa bakobwa. Sha, kibara ni soki. Sasa rero. Mwana ko tugeze mu ishyamba ryo mwijima. Na nubwo ari garagara. Cyangwa mabona ko nta n'umuntu bizi ko ribaho. Okay. Noneho uyu mujya mangira ngo umuntu twazanye. Ni tugomba kumuba kugira ngo atazaducika akajya ni wabo. Tukaje tumubora ruko tugiye kumukoresha. Niko bimeze. Ko ndabona afite isura asa nk'uwaducika. Cyane. Tugiye kugomba kutugenda ni.
ishyamba twarigezeho ni Iris ishyambona nasiko mbona ari imyumbati ni ishyamba mwa cyatuzanye imyumbati mwa ishyamba muri kubona ko ari imyumbati ubwo rekanze ishyamba rya nyege ndibere twereka turi iryo shyamba twereke bavu ishyamba nano ahiyo imyumbati abo muri abatage bahinze imyumbati aba hari ishyamba mu buhe buryo tugende turigereho Ne diyeceğim? Ngiye ubundi nize nakagutse mushiramo. Mama imbaraga ndi buzikoresha ahura. Ako se ako mwandika. Murese ri. Ako kandi rero ubu butwagwana. Ubu ukandi. Ari ibi bintu rero turaza kugwana. Mwanga we bugumye. Nenda se si kimwe. Ya, Ne zaman da çok kırıştı. Nasıl kumeri kavuram mı? Jingava mı hayim para ka? Ya mı hampi? Kumuhanda okumutima maybe. Nimara kugirayo
umumere nk'abatamika kuri entertainment mahita ahantu haramyeze nk'agashamba mahita mumuna mahita mumunzane kabisa ahubwo twebwe twanaki twanahumuye ahubwo. Garage. Kandi baragadukubita none ndese rurarukoni buri ugira ngo ndese turiruka tugiye murashaka kuruka mu bakinga hagiye cyane ngiye kubita mu bakinga mu bwikintu waje kumara hano